bakwiye ngo basobanukirwe ibyanditswe. Abantu bazi Yesu w'imitima gusa yashakaga ko bamumenya bakamenya Yesu wari. Uyu Yesu twicaye imbere ndavuga gake nahe wo ndazagaruka wa mugana amasana yarimo kwihuta. Abantu bazi Yesu w'ibiryo n'uwabagore n'abagabo, ariko abagabo n'abagore nabyo ni ibibazo. Senga tumuzi ibintu byinshi ariko tuzi ko akora adakora nitwaza, tuzi ko akiza adakiza nitwaza, tuzi ko ababarira atababarira nitwagira gute nitwaza, tuzi ko ari Imana mwamvugiye ngo amena atari yo nabwo twagira gute yemwe nabwo twa, ariko kuko tuzi ko akora niyo mpamvu tuba twaje. Rimwe na rimwe yagukoma inkonje ukavuga atari ko Imana ibi nibyo nagusabye, waramusabye nyina nagutera inkonje ariko bitebyanye. Rimwe na rimwe tugahara ngo Imana ngo twemeye kuzabana karamata ngo tuzatandukanywa n'urupfu, none naguteye inkonje urahukanye urajya he nayigutere mu bane turi mu ijambo ryayo, tugasaba Yesu turi mu Mana, tugasenga turi muri we. Aravuga ngo nanjye nzasaba Data abaha ibyo mugize gute yemwe mushaka byose. Ibyo tutabona hari igihe tuba tutari mu Mana neza. Yesu atari muri twe n'ijambo rya Yesu ritari muri twe. Ijambo rya kabiri rimwe na rimwe tukabisaba kugira ngo twayishira ari ryacyo, bime Mana bazabibone babone ko nanjye senga. Ibyo rero nabiguha uzatwica, nabikwime ubanze ukure ahubwo unyure ku kinyafu cyayo, ubanze ukure wakire n'imbabazi no kubabara abo abatakwemera. Nutabikora ntabwo urabura Imana, ni ijana ku ijana. Iyo iwawe idahari kwa mwarimu Sipiri ibihari, iwawe utayeruka runaka bayifite, iyo Kacyiru nabo byutse mufite Inyarugenge burahari, iyo buvuye Inyarugenge bumanuka ku Muhima, iyo ku Muhima bwimutse bujya mu cya hafi bwakwimuka bukajya Gasave. Imana ihora iri, Imana ihora ikora. Igihe wowe wayitaye agateje agakiro ahandi bikora, igihe waguye abandi babegutse, igihe urwaye urembye abandi bari bazima, Imana ntabwo yabuze abantu. Ahubwo irashaka inyungu yayo no kuritunga rikaba muri twe na Yesu akaba muri twe, kugira ngo tubone uko dusaba Imana ikaduha ibyo dukeneye bingahe yemwe. Rongora si ikibazo na Yeremiya bapfuye batarongoye. Ikibazo cyose bizakubuza kujya mu ijuru. Gupfakara ntabwo ari ikibazo, ni wowe wa mbere se bana bo ntibapfa na nyina yarapfakaye. Ari nyina bari kumwe. Uzi ko Yosefu yapfuye na Yesu ahari. Nyina umugabo wa Mariya. Urupfu rwaje rumutwara nyirukuru tegeka hari kandi azura barazaro. Umugabo wa nyina arapfa baramuhamba Yesu niyamuzura. Nyuma yo gukira ku mutima harimo n'igitangaza. Yabanzaga kubabarira abantu ibyaha, yamara kubabarira ibyaha akavuga ati noneho icyago cyawe uragikize, ikorera ingo byawe witahire, rata igendere mwamvugiye ngo amena. Rimwe na rimwe bakavuga ati ariko uyu ni muntu ki ababarira abantu ibyaha gute? Yesu aravuga ngo umwana w'umuntu afite ubutware mu ijuru bwo mu isi bwo kubabarira abantu iki yemwe ibyaha. Irembo ryera TV. Amen. Dusome ijambo ry'Imana. Indirimbo nayo yamfashaga, naje ndi kuri moto ariko numva indirimbo iraje ivuga ngo imigambi y'Imana ntabwo ari nk'iy'abantu. Imigambi y'Imana, reka mbabwire iteraniro ubwoko bw'Imana, ntabwo ari nk'iy'ikiyemwe, ntabwo ari kandi imbaraga zayo ntabwo ari nk'izabo. Buriya abantu bagira imigambi kandi imigambi yabo ibyinshi ni mibi. Niko tukagira Imana nayo igira imigambi myiza ku muntu. Muyimere icyubahiro. Muririmbyi yaririmbye igitero kivuga ngo imbaraga zose zandwanyaga. Ndashimira Yesu ko yaziri batiri Gorogota kera tutaranavuka. Yari nzi ko uyu munsi tuzaba turiho irazikandagira mu muhe icyubahiro. Nasomye indiri ikindi gitero kiravuga ngo iyitamba hafi cyage wendi gatemberamo gake cyangwa igahuga
uba waramanutse mambo Dawidi yabuze ngo yaba atari wowe ari mu ruhande rwacu ngo ubwo bagiraga gutemwe baduhagurukiraga haleluya hashimwe Yesu wahabanye ntabwo tuba turi ndashimira Imana soma ijambo ry'Imana rito cyane niba ritoya ariko n'umurongo umwe ngira ngo dusome Luka ubutumwa bwiza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Luka ni igice cya 24 igice cya 24 turasoma umurongo wa 45 wonyine aravuga ngo maze abungura ubwenge ngo basobanukirwe ibyanditswe rekureka dore kuri 44 tugeze hepfo kugira ngo muze kubyumva maze arababwira ati aya niyo magambo nababwiraga nyiri kumwe namwe yuko ibyanditswe kuri nje byose mu mategeko ya Mose no mu byahanuwe no muri Zaburi bikwiriye gusohora maze abungura ubwenge ngo basobanukirwe ibyanditswe ati niko ibyanditswe ko Kristo akwiriye kubabazwa no kuzuka ku munsi wa gatatu kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose mu izina rye bahereye kuri Yerusalemu nimwe bagabo b'ibyo amen kandi dore ngiye koherereza ibyo data yasezeranye ariko mugume mu murwa kugeza ubwo muzambikirwa imbaraga zivuye mu ijuru mwakire neza ijambo ry'Imana iri jambo ngira ngo tuganireho rivuga ngo inyungu Yesu yungura itorero cyangwa se inyungu Imana yungura abantu bayo inyungu nituvuga inyungu abantu bagira inyungu bagira ibyo bakuramo inyungu bakagira ibyo bashakishamo inyungu n'umuri uyu mugi tuba dushaka inyungu ariko iyi Imana yacu nayo hari inyungu ishaka mu bantu bayo hari inyungu yungura ubwoko bwayo hari inyungu yungura uwihamagaye inyungu Yesu yungura abantu yahamagaye cyangwa se inyungu Yesu yungura abantu mwavugiye ngo amen amazina yanjye nitwa Bimana Jean Baptiste ndi umukristo wo kumuhima ndi umugabo mfite abana bane n'umudamu ndashimira Imana inyemereye kuza kubana namwe kandi ishimira n'abayobozi badutekereje kugira ngo tuze tubane naherukaga hano mbere yaguma mu rugo umva rero hari hakiye agahe naza hano ariko ndashimira Imana Imana ishimwe aya magambo dusomye ni inkuru za Luka Luka niwe wanditse ubu butumwa bwiza yanditse ibitabo bibiri yandika ubutumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Luka yandika n'igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa uyu Luka numwe mu bantu banditse ubutumwa bwiza atari umwigishwa wa Yesu Luka yari umuhanga ngo yari umuganga yari umuvuzi yari umudokiteri noneho mu gihe cye cy'ubuganga avura aza kumva ndi makuru ariko amakuru yumvise yumva ndi makuru y'umugabo utagira amateka buriya iyo dukurikiranya amateka y'abantu bo mu isi amateka y'abantu bayakomora mu mashuri ugasanga abantu bafite amaseva aremereye gasanga umuntu yize mu za kaminuza ziremereye cyane ugasanga abantu bafite ayo maseva aremereye cyakabiri abantu bakavuka mu miryango izwi imiryango ivugwa imiryango ifite izina nk'ubu ngewe umuryango wanjye nazina ufite ariko hari abana bavuka bakagira amahirwe yo kuvukira mu muryango ufite izina akavukira kwa gitifu akavukira kwa mwarimu mwarimu na wagira izina akavukira kwa gitifu w'umurenge abandi bakavuka kwa bameye ugasanga umwana se ni goronome w'umurenge na karere ugasanga umwana n'umwana wa komando na fandi ugasanga umwana n'umwana wa depute na ministri ugasanga umwana abo bana baba bafite amateka y'imiryango bafite amazina ariko ugasanga twebwe na amateka tugira twe twibonye turiho no kuba turiho gusa ahubwo ni Imana mwavugiye ngo amen na wabaza ngo mbese uriya ni mwene ndi nubwo wakwigukarangiza kaminuza na amateka ufite
Uyu Yesu nawe mu mivukiye ye avuka hantu ubuhanuzi bwavuze ko atari heza ubuhanuzi buhanura ko aho Yesu azavuka azavuka Galilaya. Ahi Galilaya ni Nazareti, Galilaya bayita Galilaya y'abapagani. Hari umugabo umwe witwaga Nataniyeli Filipo yaramubwiye ngo nabonye Yesu. Nataniyeli aramubwiye atari ko Yesu wamubonye ati kandi ni Yesu w'i Nazareti. Aravuga atari ko sha koko i Nazareti kubizi n'amateka n'ibyanditswe nakiza cyaturukayo. Urumva i Nazareti hari umuntu wahava ariko nubwo hataba ibyiza Imana twiringiye yahareme ibyiza. Ndakunda Imana hari igihe umuntu aba adafite seven nziza n'amateka meza ariko ikahabyaza amateka ikahabyaza ibyiza. Mwamvugiye ngo amen. Nubwo ni amateka wagiye ariko koko wiringiye Imana irema amateka yayakuremera. Luka yumva amakuru y'umugabo witwa Yesu yumva ateye ubwoba n'umuvuzi. Numuhanga mu byavuga numuvuzi w'umuhanga akora ibitandukanye n'abaganga. Uziko Yesu yafataga icyondo ngo akagitobeca amacyano yarangiza ngo akabura akagisiga mu jisho ry'umuntu wahumye ngo akamubwira ngo ajya kwiyuhagira. Ubundi ibyo ngibyo mu kiganga n'ibikunda n'ibintu ahubwo waburyishe burundu burundu ariko Yesu we agakukiza afata nikorobi akabariza kirisha. Ateyu ndamukunda Yesu we gukora ibitangaza we yiheraho we niwe gitangaza. Mwamvugiye ngo amena akaba na nyiri bitangaza ibyo akora byose yiheraho na muna heraho niwe nyirabyo. Imana ihimbaza mu mugirire icyizere yaracyakora. Bibiliya iratubwira ngo Luka yumva ayo makuru aza kubireba ahageze asanga akora ibitandukanye n'ibyo bizi ariko aramukurikira. Uyu Luka rero ngo ageze kwa Yesu hari uko yamubonye amubona bitandukanye na Matayo amubona bitandukanye na Mariko amubona bitandukanye na Yohana aramubona. Ubu ko twese turaho icyo nkundira Yesu Yesu yiyereka abantu mu buryo butandukanye ariko kwa biyereka uko umuntu wese amwiyeretse ni kwa muvuga. Niyo mpamvu ningingira umuntu uri muri iyiteraniro mwingingira kugira ngo Yesu akwiyereke. Iyo Yesu akwiyeretse ugira Yesu wawe. Ni Yesu watweze ariko umuntu wese agira Yesu biterwa nuko mwahuye biterwa naho mwahuriye biterwa naho yakuvanye kandi ibyo agukoreye nuko muhuye niko muvuga. Umuntu wese amuvuga uko yamubonye uriya mudamu yamubuza ati naramubonye amvana kuri mirongo irindwi sigaza karani senka ariko nanjye wubwira uko namubonye ni danje. Ariko twese twagize gute yemwe twaramubonye kandi uko twamubonye nta muntu ufite isumbwe kuri Yesu. Buriya nta muntu ufite isumbwe kuri we. Na muntu ufite ikintu avuze kuri we twese twaramubonye uwo yatabaye yaragutabaye ariko nanjye yaranabaye nasumbwa undushije twese twaramubonye. Mwamvugiye ngo amen. Ngo amubona nk'umuntu w'umunyemwe ngo amubona nk'umuntu w'umunyembabazi. Uyu Yesu twicaye imbere ni umunyemwe ngo amubona nk'umuntu w'umunyemwe ngo amubona nk'umuntu w'umunyembabazi. Mu butumwa bwiza bwaruka iyo busomye usanga yaragarutse kumuwe agaruka ku mbabazi Yesu yagiye agirira abantu bitandukanye na Matayo we ngo amubonye nk'umwami ngo yamubonye mu ishusho y'ikimasa ngo amubone nk'umwami. Iyo yandika ubutumwa bwe agenda agaruka ku bwami bw'Imana. Ubwami bw'Imana bugereranywa ubwami agaruka ku bwami. Uwitwa Mariko ngo amubone nk'umukozi ukora ingwa mubona nk'umuntu umukozi gusukora. Yesu buri yarakora ni umukozi ntabwo yicaye. Yigeze avuga ijambo rikomeye muri Mariko ibice 10:45 yaravuze ngo data arakora kugeza nanone nanjye ndakora. Aravuga ngo ntabwo naje gukorerwa ahubwo naje no gukorera abantu. Buriya Yesu arakora ni umukozi. Mwavugiye ngo amen. Niyo turaha barimo gukora impamvu tuza kwa Yesu twese tugasenga tumuziho ibintu byinshi ariko tuzi ko akora adakora nitwaza tuzi ko akiza adakiza nitwaza
tuzi kwa babarira atababarira nitwagira gute nitwasa tuzi kwa ari imana mwamugengwa amena atari yo nabwo twagira gute yemwe nabwo twa ariko kuko tuzi kwa kora niyo mpamvu tuba twaje Sipiriye mwarimu nakina afite yabakorera we yisunga inyuguti zitwa bibiliya gusa uyu mugabo uyoboye nakintu yabamari yisunga bibiliya inyuguti tukazisoma gusa tugataha nyirazo rero akazitera inkunga ubu nyiri ibi bintu abitera inkunga mandi shimwe rero hari inyungu aya magambo dusomye na magambo Yesu yanditse bwa nyuma na magambo yavuze ku iherezo na magambo ya nyuma yaganirije abigishwa be ni nasho no gusezera yabasezeye kwa kundubana n'umuntu ariko wajya kumusezera ukagira nakantu musigira we rero nakantu yabasigiye ahubwo abasigira ishyamba mundebera uwo mugabo abanye nabagaba imyaka itatu abanye nabo babwira ati nkwiye kujya kumusaraba abanye nabo ababwira ibyo zakora abana nabo arapfa bareba bamubamba bareba arabazukana arabiyereka abateranyiriza ku musozi aho kugira ngo asezere abagabo bamaze imyaka itatu badakora biruka inyuma ye arangirije ngo nuko ababwira amagambo akomeye ijambo rya mbere yavuze ngo maze ngo arababwira ngo aya niyo magambo yibyahanuwe byagombaga gusohora kuri njyewe ibyo ba Mose bavuze abahanuzi bakabivuga byagombaga gusohora kuri njyewe no muri Zaburi abaririmbyi bakagira gute bakabiririmba arangije ngo abunguru ubwenge ngo basobanukirwe ibyanditswe byera ngo arababwira ngo niko ko ibyanditswe ko Kristo akwiriye kubabazwa akwiriye gupfa bakanamuhamba ngo akanazuka ku munsi wa gatatu ababwira ijambo rya gatatu arababwira ngo kandi kwihana no kubabarirwa ibyaha ngo bikwiriye kubwirizwa amahanga yose ngo kandi muri ayo mahanga bazabwiriza ngo babibwirize amahanga yose ngo mu izina rye ntihazagira irindi zina bavuga bazabibwirize amahanga ariko babibwirize mu izina rye arangije arababwira ngo kandi nimwe bagabo biciye mwe bibi arizamu ngo azamuka bamureba arenga mu bicu Jambo ryakana arababwira atari ko nubwo ngiye ni mujye mu murwa murindire turimo gutesatira muri Pentecote izaba rejo bundi ariko mujye mu murwa murindire ibyo data yavuze yabasezeranije Imana ihimbazwe cyane abungura ibyanditswe arababwira ati ngiye simba sigiye amazu simba haye myenda simba haye amafaranga simba haye amadorari ngiyewe mbunguye ijambo ryanjye Yesu ni Imana yarafite ibintu byinshi yasigira ababaga ariko yarazi ko nibunguka ibyanditswe byera ibyo bakennye byose bazabibona ibyo bakennye byose bagombaga kubibona kuki Yesu abunguye ijambo ahamagara aba bagabo bari bazi igihe kimwe arababwiye ngo mukiri mwisi bagiye bamubaza n'ibibazo kababwiye ati ariko ko twanagukurikiye tugasiga byose uzaduha iki bakanamubwiye ati twebwe nzabakubira inshuro ijana mukiri muri ubu buzima nzabaha n'ubugingo buhoraho aba bagabo rero bakurikira Yesu ariko akenshi bumvaga rimwe na rimwe bigeze bamubaza ati ariko nyina wa Yohana ni wageze kumubaza wabeneze budani aravuga ati databuja hahirwa inda yakubyaye n'amabere yakonyeje bagiye bamubaza ibibazo bijyanye n'ubuzima Yesu akababwira ati ahubwo ahirwa uwumva amagambo yanjye akagira gute akayakomeza icyo twari tukubajije umubyeyi umwe igihe kimwe aramusanga aravuga ati data buja reka nkwisabire rata ndasaba kujya nk'umwana wanjye umwe azicara iburyo bwawe undi azicara ibumoso bwawe bari bazi ko ari umwamuje kavuga ati umwe n'abaminisitiri w'intebe undi akaba minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu umuryango wacu uzabuguwe neza aha Yesu aravuga ngo ibyo ngibyo sinjye ubitanga ni data ugira gute yemwe ubitanga ariko ababwira ijambo rikomeye arababaza ngo mbese babasha kunywera ku gikombe nzanyweraho ariko arahindukira ababwiye ngo ngo icyakora bazakinywera Yesu ni umuhanga cyakora bazagira gute yemwe bazakinywera kuki ababwiye ngo basobanukirwe ibyanditswe abantu bazi Yesu w'imitima
mitima gusa yashakaga ko bamumenya bakamenya Yesu wari uyu Yesu twicaye imbere ndavuga gake nahe wo ndazagaruka wa mugana amasana arimo kwihuta abantu bazi Yesu w'ibiryo n'uwabagore n'abagabo ariko abagabo n'abagore nabyo ni ibibazo Jesus ibibazo wese gutunga umugore ni igisubizo kirambye igisubizo kirambye Yesu ukurongora ni igisubizo ni icyo yego ariko si kirambye si cyiza cyane kera tukirabaze twajyaga dusenga mana uzaduha abagore n'ukuri mana ikavuga ati nzababa yego mana tuzadutambagiza umugwa ati nzabazengurutsa Kigali sibyo ariko nyine ariko nibyo twari tuzi ko tuzarongora tukaba turasetsa ariko abagore baje tubyara abana ibibazo biraza mitiwere ziziramo menerivaru buzateyemo ibintu byose byateyemo bibi bintu by'ibibazo by'uruvangavange ni byiza ariko nuruvanye kwibibazo ni beza abagabo mana tivzamu umugabo yamugwa rimwe na rimwe yagukoma inkonje ukavuga ati ariko mana ibi nibyo nagusabye waramusabye nyina nagutera inkonje ariko bite byanyu rimwe na rimwe tugahara ngo mana ngo twemeye kuzabana karamata ngo tuzatanukanywa n'urupfu none naguteye inkonje urahukanye urajya he nayigutere mu bani ariko kuki muba mutibuka nibyo murahira hano kandi pasteri yarangiza agafata bibiliya mundebera pasteri agafata iki gitabo akabafatanya ibiganza akavuga ati ngiyewe pasteri runaka mubasha mabwa n'Imana n'amatorero ngiye kundahira aba baturage barahiye ndi imbere y'Imana ibi bintu nange mbiyesheje umugisha ndabafatanishije ibaza ijama ndabafatanishije icyo witeka yafatanije ni akagira ugitandukanye rero none ukageza iteka ryose yeah akabahobera mugakoma masha bababoshya akababoha akababohesha ijambo none murimo kuryibohoramo murajya ese ni mubohwe rero abantu bazi Yesu uyu Yesu twicaye imbere ni Yesu wica hari igihe muhura ari muri gahunda yo akarimbenera ikindi gihe mugahura ari muri gahunda yo guhananura mu ntebe ajya ndavu ngo ariyica ngo agakiza mugahura arimo kujyana ku cyavu iryo naryo ni ijambo ubundi mugahura ari muri gahura yo kuzamura mu ntera ati haleluya ati ati ndarabumoje we tukavuga taminata ya taho aho aho ikindi gihe mugahura afite ibisorori n'amasafuriya yuzuye ibiryo amasomo ati inyama byose ikindi gihe mugahura abyikoreye abijyana wabari mu kazi kose mugomba gusobanukirwa Yesu nasomye irindi ijambo rivuga ngo arakomeretsa ngo akanagira gute yemwe ngo akanoma arigiye muhura afite kintu akagutera uruguma akahura nawe urimo kuboroga warize ngo ariko nanone ngo uvuga ahura nanone afite ibyomoro ubagira ibyomoro mugahura afite ibyomoro akaguha icyomoro cy'umugabo akaguha icyomoro cy'umwana akaguha icyomoro cy'inzu akaguha icyomoro yewe cy'akazi akaguha icyomoro cy'inote akaguha icyomoro cy'iduka akaguha icyomoro ugakira indwara urwaye ibyo byose ni ibyomoro akakomora ariko ikindi gihe mugahura nanone yikoreye umubabaro wuzani wako umubabaro akazana nk'iguniya yawo akawuzani wawe ukabanuraje kandi nyuma akavuga ngo nubwo nababaza umuntu uzongera agira gute yemwe mugirira iki yemwe ibambe uwo nawe niwe nawe yaba Yesu umubaboro yaba Yesu ukomeretsa yaba Yesu ukiza yaba Yesu ushiri kuzimu yaba Yesu wicaza ku cyavu yaba Yesu ukura yose yaba Imana yambika yaba Imana yambura imyenda yaba Imana nayo niyo nayo niyo mu bumana bwayo ubwo nabwo ni ubumana bwayo ibikuriho na ruhare wabigizemo niyo nta
byaha wakoze ngo bigeze bamuzanira umuntu wavutse ari mu myungo baramaze ngo ariko databura uyu muntu nibyaha yakoze cyangwa nababyeyi be babikoze Yesu arababwira ngo uyu naca yakoze nababyeyi be naco bakoze ngo ariko icyatumye bimera gutya ngo kwari kugira ngo ikiyeho imirimo y'Imana yerekanwe Tugese mu gihe abapanekote mukwiye gusobanukirwa Imana. Kuba ushonje ntabwo ari karande. Ngo iyo ni karande ngo dayimoni gwiragyara igihe atari karande. Ntabwo ari karande pe. Ndabarahiye. Kugira ibibazo uri umukristo ntabwo ari ibya. Kubura urubyaro rw'umukristo si wowe wambere n'abana bara kutukwa n'abantu na ba Dawidi barabatutse na Yesu bamwise Belizebuli ari ikibazo fa kubukundwa n'Imana kutarongora si ikibazo na ba Yeremiya bapfuye batarongoye ikibazo Sisi bizakubuza kujya mwiri. Gupfakara ntabwo ari ikibazo ni wowe wa mbere se bana bo ni bapfa na nyina yarapfakaye ari nyina bari kumwe. Uzi ko Yosefu yapfuye na Yesu aha. Nyina mugabo wa Mariya. Urupfu rwaje rumutwara nyirukuru tegeka hari kandazura barazaro umugabo wa nyina arapfa baramuhamba Yesu ni ya muzuru koso umuntu atazuriye umugabo wa nyina hari koyo hi gukena si ikibazo gukira si ikibazo ahubwo ni ugusobanukirwa Imana Yesu ninde Ninde umugabo ngusenga muvuga mubwiriza ninde ikukubira ko twabazamuye mu mavuta nimwakire nimufate na ukorera Imana ukena na upfa reka reka na dayimoni nyabingi turazisunitse turazirukanye ibiryo biryo nibize katika tubihaye itegeko irabitwara ntabwo gutunga Yesu ari ibiryo cyane ariko abunguru ubwenge ngo basobanukirwe ibyanditswe impamvu yabunguye ubwenge bari bagiye gukomereza aho yaragereje kuko yarabwirije abantu ariko arapfa ariko nubwo yapfuye nabwo umurimo wa Yesu wagombaga kurangira niyo mpamvu yahamagaye abazawukomeza mwavugiye ngo amena bagombaga rero kuwukomereza aho yaragize gute yemwe yaragereje bagombaga rero kugira bagaje yagombaga kubaha ibikoresho bagendana bagombaga kugenda bafite ibyanditswe byera bafite ijambo usomye mu byakozwe ni rumwe ngo Petero na Yohana ngo bigeze babwiriza gusa ngo abantu babonye ubushizi bw'amanga bwabo ngo nuko bavuga baravuga ngo ariko babagaba ubwenge bafite n'ubuhanga bafite n'imvugo yabo kandi tuza amateka yabo nk'ibyo nakubwiraga ko ari abanyagariraya ko tubaze ubwenge babukura he ngo ariko ngo bicaye ngo baza kwibuka ko babanye na Yesu mwavugiye ngo amena bibuka ko babanye na nyiri ijambo n'ibyo yabahaye ni sitoke yabahaye n'umurage yari yabaraza bagombaga kubwiriza rero Jambo rya kabiri nibiki bagombaga kubwira abantu bagombaga kubabwira kwihana ubutumwa bwiza twasigiwe na Yesu intego yabwo ni ukubwira abantu kwihana no kubabarirwa ibyaha ngo mu izina rye kandi bahereye kuri Yerusalemu Yerusalemu ni mu rusengero bahereye mu bapanekote bacu aha kuko naho birahari Niho ubugome bugwiri ugasanga umuntu n'umugome ugasanga hari n'udasuhuzanya n'undi ugasanga abantu nibakinasurana ugasanga abantu nibakirya no kurya ahantu umuntu yakubwira turarya sati nyarimo kandi utayarimo kubera impamvu y'igihe n'ibiri umuntu yaguha amazi ukayareba ukavuga ati ndayanywera mu nzira ukayata yagusengera ukabanza ukareba ati cyangwa bishiremo
babantu batuye mu bwoba bahereye kuri Yerusalemu munakaririmbana n'undi badakundana mama hi abo barukore baranagambanira n'undi akagambanira mugenzi n'ibintu baranabyambura umuntu akakwambura ibyo akanabitwara nanegire n'ikibazo basigaye batwara n'abagore babantu umuntu akagutwarira umugore akajya gusezerana mu yindi cyacu akabagukuje babwira abantu kwihana ibyaha no kubabarirwa bahereye kuri Yerusalemu aravuga ngo nimwe bagabo bibyo mugende mubibwira abantu buriyo tuvuze kubabarirwa ibyaha harimo amagambo abiri iyo abantu bakiriye imbabazi bakira n'ubutabazi Yesu yabanzaga gukiza ibyaha yarangiza agakora ibitangaza buriya mu ijambo ry'Imana ikimana ikeneye nuko imitima ikira nyuma yo gukira k'umutima harimo n'igitangaza yabanzaga kubabarira abantu ibyaha yamara kubabarira ibyaha akavuga ati noneho icyago cyawe uragikize ikora ingo byawe witahire rati gendere mwamba ugengwa amena rimwe na rimwe bakavuga ari kuri ndi muntu ki ababarira abantu ibyaha gute Yesu aravuga ngo umwana w'umuntu afite ubutware mwijuru bwo mwisi bwo kubabarira abantu iki yemwe ibyaha wakize ibyaha n'igitangaza kibaho reka mbabwire impamvu y'ibyaha buriya utunze ibintu ufite ibyaha n'amahoro ugira hari abantu benshi bafite abagore badafitiye amahoro agatunga amafaranga ariko n'amahoro afite akagenda mu modoka nziza ariko asuhuza umutima akaba mu nzu ariko nta mahoro agira akagira ibyo kurya ariko nabirye akaba bakamwubaha ariko nta kintu agira na arabura kimwe batunze ibintu ariko barabura icy'ingenzi ni kimwe ni Kristo mubwira abantu bamwakire mubwira abantu bihana ibyaha mubwira abantu ko imbabazi zigihari mwamvugiye ngo amen icyambere ni imbabazi z'Imana icyakabiri ibindi ni inyongera bandi bamera umugisha mu izina rya Yesu Avugiye ngo ame. Jambo rya kabiri ni intwaro yarabahaye. Jambo ry'Imana avuga ngo ijambo ry'Imana ni intwaro. Usomye mu Efeso ibice bitandatu murongo wa 17 hari ijambo rivuga ngo mutwara agakiza kari ngo kandi mwakirije inkota y'umwuka ariryo jambo ry'ikiyemwe ry'Imana. Dore ibi bintu tuvuga ni intwaro y'umukristo. Umukristo utagira ijambo aragwa. Umukristo utagira ijambo narama. Umukristo utagira ijambo narenga umutaru. Umukristo utagira ijambo agushwa n'utuntu twari two twose. Ni ngombwa ko bagombaga kurigira no kuritunga. Impamvu ya mbere na Yesu yanesheje kubera ijambo. Dusomye muri Matayo 4 twasanga ijambo rivuga ngo amaze gusenga 40. Nk'umwanzi aramwegera. Aramubwiye ati ndabona ushonje zari giye kukwica ariko nibura umwana w'Imana afata uyu mutima iribuye ruhindura umutima Yesu amubwira ijambo rikomeye aramubwira ngo handitswe ngo umuntu nabwo atungwa n'ibyo kurya gusa ahubwo atungwa n'ijambo ryose rivuye mu kanwa k'Imana buriya reka mbabwira ibijumba si byo bidutunga nabwo inyama arizo zidutunga kuko bazinazigukuraho ukanguka baho umuntu ajya no muri koma agatungwa n'amazi na Salomo twatuzi gusa akamara amezi nk'atatu ari muri koma Yesu akamuha abatunzwe n'ibiryo buriya umuntu w'Imana dutunzwe n'ijambo riva mu kanwa k'Imana ijambo Imana yavuze niryo ridutunze yavuze ngo baho iryo rirakurinda wifite ukabaho waba utanabifite ukagira gute yemwe ukabaho tunzwe n'amagambo yose avuye mu kanwa k'ikiyemwe k'Imana nibwo buzima ntabwo ari ibiryo ni ukuri ntabwo ari utuhunga twinshi si depo y'imiceri ni ijambo rivuye mu kanwa k'Imana ntabwo ari ukubitsa kuri banki na depo y'amafaranga kuri banki ni ijambo rivuye mu kanwa k'Imana niryo ridutunze Satani aramugerageza aramubwira ati niwemera ukananya nzaguhisa Yesu aramubwira ngo ujye uramye Uwiteka Imana yawe yonyine aba ari ukorera yonyine kudafite ijambo ntiwaharenga kuko Satani niyakwereka amadolari umugabo yagutaye n'abana bashonje n'inzu nyirizo yagusohoyemo n'abana babirukanye mu ishuri turi kumwe n'imyenda yashaje
no kuri butike bishuze ngo umuntu akubgatireka mwere 100,000 rata cyangwa miliyoni utagira ijyanditswe byo ravuga atakira mwihera n'ubundi umubiri n'Imana yawumbaye unyera amafaranga n'ike muri bibazo aho hatambukwa n'umuntu ufite byanditswe habwo wahabyura arangije aramubwira ngo amujyana ku gasongero aravuga ngo simbuka Yesu aravuga ngo azategeka abamarayika be bakuramire mu biganza ngo udakubita ikirenge kwibuye ibyo byose abakristo tubinyuramo njyewe nigeze kuva hejuru y'ikamyo ngo hasi sinagira icyomba sinanavunika Yesu ajyaramira abantu akakuramira mu biganza bye kugira ngo udakubita ikirenge kwibuye igufwa ridacika hari abantu babonye imirimo y'Imana mwavugiye ngo amena ibyo Imana igi bikora Mana irashaka ko dutunga ijambo ryayo kugira ngo tubone kujya kujya kurwana na Satani ni mureba ko mwiriwe musenga uyu munsi murasanga Satani ari ku muryango nabwo mumunesheshe ko mwiriwa muramunesheshe ijambo cyo wasizi wa urasanga bihari ntiwasize umugabo atavuga urasanga yikubye ntiwasize isafuriya zitarimo ibiryo nabyo biri bube bigitenge ari kimwe wende Imana yanabiguha ariko hari n'igihe wasanga bidari wende kazabiguhesha ariko twari intwaro kwirwanisha ukende ubwira ibigeragezo ubwire ngo mwabigeragezo mwe nabwo tubayeho kubera ibigaragara tubayeho kuko Imana yavuze ngo tugire gute yemwe ngo tubeho Imana ibamere umugisha mu izina rya Yesu. Mwanditsi w'Abaheburayi ibice 14 umurongo wa 12 hari ijambo rivuga ngo kuko ijambo ry'Uwiteka ari inkota ifite amugi impande zombi ngo niyo mpamvu ngo ririnjira ngo rigahinguranya ngo umugingo rigahinguranya n'umwuka ngo n'imitsi ngo ndetse n'umusokoro ngo rikabangukira ngo kugenzura iby'imitima yibwira ngo ikanagambira ijambo ry'Imana niryo ryonyine rigera mu mutima rigafata rikamenya n'iby'imitekerereze y'imitima rikagera mu byumba byawo ngo rikamenya rigakura ikino muna ukabona avuze ikintu ukavuga ati cyari kikurimo burya kubera ijambo ry'Imana ijambo rya gatatu rikamuhana rikamuhanira gukiranuka rifite ibiboko yohajemo ibihano ni mu byumva ibihano reka muri byumva gucya mwiruka nibi hano byo usoma kamwe ukumve nibi hano riramuhana ni kinubi ni umunyafu ni igishari nasomye ijambo mu Heburayo rivuga ngo abikundira abacyaha ngo ikabahana ibihano ngo kandi kubita ibiboko mwarimu ngo bayemera ko ari abana bayo ikiboko bazani ututari twiza ariko ndaza kuvuga twiza hepfo nacyo bera nimba mwarimu nazongiye kunumira nakibazo ubu si iminsi turimo urabona twabarera abaje twareza abantu baje bakagenda babatangariza ibintu bitariho nimwakomera mu ijambo ry'Imana covid iraza abantu bagwa bicaye umuntu agwa yicaye hatagenda umuntu agwa uwahiri mu bungubu ko kiresu waguhiri umwe uwahiri mu ngawuhiri maturebe Mana yashaka ko mutunga ijambo ryayo ikamuhana rirahana wewe rirahana rirahana riraguhonda rikagukubita rikakubabaza rikaguhonda rikagukamura rikakuvanamo inkamba rigahonda rigakuramo ikakuramo ukibona n'ukiyemeza no kwishereje no kwikagaza no kwihimbaza no kwitwara ureza gatuza rikaguhonda wagenda biboko bimeze gatari gahonda amaboko akajya ku murongo wagenda gutandara
ugerageje rikayegeranya wagenda guraramye rikayamanura we urumwibonere ukagenda ureba neza wagiraga gasuzuguro kagashira kanwe rika agahonda ururimi wagiraga ibigambo mi agahonda amataya agakurayo n'amataya arayakubita akagenda wagenda agasunguza amataya yayanyonga ikayakubita ikayakuraho n'urwo rukundo rwe narwo Irahana igatarira icyo kurya rikarijyana ugasonza kugira ngo nuhura nushonje uzamenye ko gusonza bibaho umuntu utarashonje iyo umuntu ashonje ntiyabe ngo ariko se bibaho ade bitabaho se umuntu akaza agashima Imana nigeze umuntu gushima Imana ati haleluya ati ndashimira Imana nimaze iminsi nsengera mu karu none data yarayamaye ikiro cy'isukari nanyweye mu karu mumera Imana icyo muri nibatu umuntu avuga ngo abarakwere nabo babuze ibyo bavuka nuko yifite igihe kimwe nawe bimugeraho mudamu umwe yigeze kunsanga mu buzima narindimo ariko ndamukunda cyane yaza akanzanira umukeri yaza akazana igitenge cy'umugore akaza akavuga ati ariko bati ni karabe umuntu w'umuyobozi wacu ubundi usenga Imana yiye ngiyewe Imana yangi yosenga ihita insubiza ariko wowe mbona ariko ubundi urasenga urizera cyangwa uri feke ngiyewe sinzi ibyawe nkavuga ni igihe ibyo ushaka ariko unzanira umuceri ariko umuntu akubwiye kuri feke akazana umukeri akakubwira kuri feke akaguha igitenge aricyo bigutwaye umubi nuvuga ibintu ariko nagire n'icyo akora umuntu aje akambwira ko ndi feke ko ndi imbwa akanyihera nk'ibihumbi ijana ntavuga nurakoze mbambayeyo je kigeze ariga bya atari umugabo aramutayishakira undi mugabo yari umusilamu n'umugore yabanje gukizwa umugabo nyine aragenda shaka undi mwana muto ahita bivamo ndamuzana mugana ariko ribuka kwambwiraga ko nasengaga ni na rero nawe komera akora komera nyine umumaro wa gatatu rikamutunganya uzi ikintu kugitunganya we use natanga urugero ku kihe kintu urabona iki kibo cy'amaturo burya ukireba ari ikibo ariko umuboshyi wacyo akibo kugira ngo kimere gutya araho cyavuye burya kugira ngo ube umukristo mwiza araho Imana ikuvana ijambo riratunganya umumaro wa kane ngo ari gakuza umukristo agakura ngo umuntu ngo agakura ngo rikamukuza ukanyura muri izo etape zose ngo umukristo ngo agakura ngo akagera kugera rukwiriye rwa Kristo ngo kugira ngo abashe gukora imirimo myiza yose ibaze we kugira ngo ugere ku rwego ubwiriza ugere ku rwego usenga ugere ku rwego uhanura neza ugere ku rwego uhanurira abantu ugere ku rwego ubabarira abantu ugere ku rwego utanga amaturo ugere ku rwego ujya muri abantu mu bitaro ugere ku rwego wambika abantu hari etape umuntu anyuramo izi etape eshanu zinyuramo mani bamera umugisha mu izina rya Yesu uwo ni umumaro w'ijambo ry'ikiyemwe ry'Imana ingingo ya kane tugiye kureba inyungu inyungu z'ijambo yusomye muri Yohana ibice 15 murongo wa 7 Yesu yaravuze ngo amagambo yanjye naguma muri mwebwe nanjye nkaguma muri mwe aravuga ngo muzaza bico mushaka cyose ngire gute yemwe nyibahe mpamvu dusaba rimwe n'imwe ntitubibone Yesu ntabwo turi kumwe ntabwo turi mu ijambo ntabwo ari muri twe hari igihe dusaba umwe ari iburyo ari ibumoso ari iruhande rw'ijambo mana bime nutabimura butari Imana uri iruhande rwayo tugomba gusaba turi mu ijambo ryayo tugasaba Yesu turi mu Mana tugasenga turi muri we aravuga ngo nanjye nzasaba data abaha ibyo mugize gute yemwe mushaka byose ibyo tutabona hari igihe tuba tutari mu Mana neza Yesu atari muri twe n'ijambo rya Yesu ritari muri twe ijambo rya kabiri mwe namwe tukabisaba kugira ngo twayishira riryacye bime Mana bazabibone babone ko nanjye senga
bimi ibyo rero nabiguhuza twica nabikwimi ubanze ukura ahubwo unyure ku kinyafu cyayo ubanze ukure wakire n'imbabazi no kubabara abatakwemera nutabikora ntabwo uraburi imana ni ijana ku ijana iyi wawe idahari kwa mwarimu sipiri ibihari iyi wawe utayeruka runaka bayifite iyo kakiru nabo byutse mufite inyarugenge burahari iyo buvuye inyarugenge bumanuka kumuhima iyo kumuhima bwimutse bujya mu cya hafi bwakwimuka bukajya igasave imana ihorire imana ihoriko igihe wowe wayitaye agateje agaciro ahandi bikora igihe waguye abandi babegutse igihe urwaye urembye abandi bari bazima imana ntabwo yabuze abantu ahubwo irashaka inyungu yayo no kuritunga rikaba muri twe na Yesu akaba muri twe kugira ngo tubone uko dusaba Imana ikaduha ibyo dukeneye bingahe yemwe byose hari n'ingaruka zo kutarigira ingaruka ya mbere yo kutagira ijambo ry'Imana ni ukutamenya imirimo yayo umuntu utagira ijambo muri we ntabwo amenya imirimo y'Imana habwa yimenye nasomye ijambo mu gitabo cy'abakabiri cy'abami bice bitanu murongo wa 20 masanga umugabo witwa Gehazi yabanye na Elisa ariko ntiyamenya Imana iri muri shehuja kandi Elisa babanye na Eliya ahishurirwa Imana Gehazi we ntiyamenya Imana Elisa yabwiye shehuja aramubwira ati ndashaka imigabane yawe ibiri ariko Gehazi we ntiyahishurirwa Imana abonye Hamana ze shebuja amubwiye ngo igendere si igihe cyo kwakira amaturo arangije agenda amukurikira avuga ati databuja yabonye abashyitsi aravuga ati bizane umuntu utagira ijambo muri we afata ibidafatwa arya ibitaribwa si kuba muri ADEPR n'umenya imbaraga z'Imana ukabaho Imana ikorera ariko numenya imikorere y'Imana ukabaho Imana ikiriza ariko nukire ukaha abantu bihanira ibyo ariko nubyihanye ukabahana abantu bavana imbaraga ariko zo kunesha wowe nuneshe ukaha abantu bavoma urukundo ariko wowe rukabura ukavoma urwango mbega umuntu we nicye impamvu y'ibitera ntabwo yabihaye agaciro yabifatemo iminenengwe Woni wa rya jambo Yesu yavuze muri Matayo 7:24 aravuga ngo wumva amagambo yanjye akayakomeza azababaye nk'umunyabwenge. Kubaka inzu ye ku rutare. Yesu ntiyatinya kubabwira ko imiyaga izahuha imivi gatemba. Ntabwo gukizwa bikuraho imivu n'imiyaga. Murokore mwiza ikimuranga ni imiyaga ahura nayo. Abwiye ndabukora kandi mu kubabwira ibintu bitari byiza ukuri umurokore mwiza ni umuntu ufite imiyaga ntugakunde guhura n'umuntu uhora aseka gusa hari igihe aba yaratandukanye n'Imana tutabizi Yesu yaravuze ngo muririmbye arembye ngo tugwane intambara ngo dufashe igihe mu ntambara burya rero iyi si umukristo akwiye kumenya ko afashe igihe mu ntambara ntukwiye kubaho na miyaga niyo Yesu agukijije umuyaga umwe ahita azana iyindi ibiri yihuse urenga unduhinguka urashima ati haleluya tuti amen yabunkoreye bwiza namwe mwari muhari ariko aho agiye nahaze nibwo agiye mu miyaga ati haleluya ati narashonje none yarabimaye Yesu akavuga ati nutagira ubwenge rero ubwo mbigwaye birye neza ugira ubwenge warangiza ukabyata umugabo umwe twarasenganye asaba ibiryo cyane Imana yarabimuha none warambwira ati mudusure tujya dusanga ateguye ameza ibisorori nka 15 arakugisorori cyambere avuga ati mukeriwe wari waragiye he wasombewe wari waragiye bihaza nigiye nagushakiye minekewe agenda abaza ibyo kurya ubuhamya ibyo kurya ubibaza ubuhamya nibigira ubugome ibiryo kongera guhura arabwira ati Imana yarame mu cyari cyageze guhita ati muganga yabimvanyeho yabikuvanyeho se kuba bibajije ubuhamya Imana yagutumye kubibaza ubuhamya aho birya neza undi mwabiriye neza ko ari ibyanyu
mana kwibigwayo ukamenya no kurya ibyo kurya bidatera ingaruka cyane kubuna bifite kera tugitunzwe n'amana waryaga ibyo huye nabyo byose ukayoragura ibyo ubonye ariko imana nibigwayo ibiryo menya kurya menya gwa ibi nibitera indwara va kumavuta uje make ry'inyama nyeya ya nkagasukari gake wiga no kurya ubuki nk'abakire no kurya imbuto gusa ya ubuzima bukomeza Heko giye kwihata ikivuguto we ati nshyushyu wihate ni dumene mwoje umene mama jumene mimire tumene mifiri tumene mono mene bishyushyu mene mimishyushyu bidashyushyu mene bibikaranze bidakugunje ahantu bimena birakwica Gera ku busoza ngiye kuvuga ijambo rya nyuma Ashaka kubabwira ko Imana ishaka ko turi gwiza rikagwira. Uko mugwiza amafaranga mukagwiza abana mukagwiza amastoka y'ibiryo mukagwiza amashuri na za diplome. Imana ashaka ko tugwiza ijambo ryayo. Mwavugiye ngo amen. Babwiye nabi. Ko mugwiza inshuti mukagwiza ubwenge bwo mwisi mukagwiza za kategori. Kategori. Mukagwiza imyenda n'amapasi n'amavarisi yazo n'ibishaje nimubiha abantu ngo mubisore mukakomeza mubirebe mukagwiza inzu ziza zirimo amakaro Imana irashaka ko tugwiza ijambo ryayo ikagwira muri twe Paulo yandikira abakorisayi yarababwiye ngo ijambo rya Kristo ribe rigwiriye ribe muri mwebwe torero rigwiriye Jambo rya mbere ngo rifite ubwenge bwose. Jambo rya kabiri ngo mwigishanye. Ngo muririmbiranye saburi n'ibihimbano by'umwuka. Umukristo utagwiza ijambo agwiza amatiko. Ijambo ritagwiriye muri we hagwira amagambo. Ijambo ritagwiriye hagwira ubwibone. Ijambo ritagwiriye hagwira ishari. Ijambo ritagwiriye muri rusange hagwira imirimo y'iki yemwe ya kamere ugasanga umuntu niyagwije. Mana ashaka ko tugwiza ijambo ry'Imana. Tukarigwiza rikagwira muri twe. Soma abakorisayi. Bice bitatu murongo wa 16. Ravuga ngo ijambo rya Kristo ribe muri mwe rigwiriye rifite ubwenge bwose. Mwigishanye icyo ni icyambere. Nimuhure ngo muvuge abantu. Nimuhure ngo muvuge umuntu. Ahubwo muhure mwigishana. Ijambo rya kabiri muhugurane. Muri zaburi. Muziririmbe. Indirimbo n'ibihimbano by'umwuka. Amakorasi no kubyina igisirimbo. Ho kugira ngo muvuge abantu. Mubyina igisirimbo. Ngo muririmbire Imana ishimwe mu mitima yanyu 17 ngari jambo ngo kandi cyo muzavuga cyose ibaze umuntu wari gwije icyo avuga cyose nibyo muzakora byose muke mubikora byose mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo mushimira Imana data wa twese kubwo iyo umuntu agwije ijambo ry'Imana ibyo akora abikora mu izina rya Kristo munyumvise usenga nkuko Imana ishaka kusenga usenga mu buryo bw'Imana wagaburira umuntu ukamugaburira nkaho Kristo yamugaburira wakwambika umuntu ukamwambika nkuko Kristo yamwambika wasengera umuntu ugasenga nkuko Kristo yasenga wabwiriza nkuko nimo kubwiriza nk'ababwirisha nkuko Kristo ari we waza ngo ababwirize waririmba muri korari ukarimba nk'ari Kristo urimo kuririmba mu cyimbo cyawe mwambugiye ngo amena ibyo dukora dukwiye kubikora mu izina rya Kristo Yesu ngo dushimire Imana data wa twese kubw'uwo Kuri gwiza rero bidushobaza gukorera Imana nk'uko Imana igize gute yemwe ishaka. Nusenga nuvuga ngo Mana ndamukoko nimeruka kujya kubusoza umuntu agasenga ati Mana
uyu muntu mana yaranjengereje agafata inkona aramukubita ati ndagukumukubisa kubita igiti aragikubita tukunyikokoye mukokoye hamataye mukokoye habana mukokoye hakazi mukokoye hamaze namenye ndayakuye nabwo umuntu ukijirwa senga gutyo kuko ijambo riratubwira ngo umwanzi wawe nasonze umugaburire nagira inyota umuhe icyo kunywa niyambara ubusa umwambike ngo icyo uzaba umukoreye ngo uzaba umukoreye umuriro umurunzaho amakara yaka ku mutwe ariko bite byanya aho gusengera umuntu nabi wamukoreye ibyiza aho kumurundaho amakara no kumusengera nabi ubwijyano gikaze niki sa amakara mama ntimubarundaho amakara mubambike mubabwire neza mubwire ko Yesu ababarira mubwire ko kwangana bitariho nibanga guhindukira ngo namakara Imana ibaho umugisha abungura ubwenge ngo basobanukirwe ibyanditswe Imana ashaka ko twunguka kuyimenya tukunguka ibyanditswe byera tukunguka ibyanditswe ijambo rya Kristo rikagwira muri twebwe rikagwira mu bamama rikagwira mu bapapa rikagwira mu baririmbyi rikagwira muri twe kugira ngo tubone uko dukorera Imana yacu nk'uko igize gute yemwe nk'uko ibishaka bandi bamera umugisha mu izina rya Yesu amen.